Yes, reka nizere yuko mumeze neza, reka nizere yuko mukomeje kugubwa neza cyane. Ndizera yuko rero icyumweru cyanyu mugitangiye mumeze neza. Ndizera yuko ibintu byose ari bombo shokora. Ni amakuru y'imikino, turaje ngo tuganire kuri ekipe yanyu murera Rayon Sport ikomeje imyitozo yitegura Rayon Day. Umunsi wa Rayon Sport ni umunsi w'igikundiro. Rayon Sport rero ikomeje kwitegura umunsi w'igikundiro. Ese bimeze bite? Iri kwitegura gute? Ese abakinnyi irimo kugura murera bihagaze bite? Ndaje ngo tubyinjiremo neza, ariko amakuru ahari nyuma y'aho Rayon Sport igize gutya igakinira umukino n'abatarengeje imyaka 20, Rayon Sport ngo itangiye kubona yuko yaba yarahangitswe. Ni ibintu bikomeye cyane, ni ibintu bikomeye cyane mw'abantu mwe, byaba ari n'ibintu bibabaje. Kandi iyi nkundura iba imeze gutya yo kugura abakinnyi ntabwo byaburamo rwose, ntabwo byaburamo. Ese koko Rayon Sport yaba yarahangitswe? Ndaje byose tubirebeho. Ese ni abahe bakinnyi bageze kuri batatu Rayon Sport iri kubona yuko ngo batazafitinga muri système yayo? Ese biragenda bite ko ari abakinnyi bamaze kugurwa kandi hari amafaranga basizanyijwe, basinyanye na Rayon Sport? Biraza kugenda bite? Ese Rayon Sport yaba ihise yirukana abakinnyi ikibagura? Ese Rayon Sport yaba iri mu nyungu? Ndaje tubyinjiremo byose, turebe uburyo Rayon Sport yaba yarashutswemo, turebe uburyo Rayon Sport yaba yarahangitswemo ku isoko ry'igura n'igurisha. Ndaje turebe rero, nyuma yo kubona ko Rayon Sport yahangitswe, haraye abandi bakinnyi ihise yinjiraho ivuga iti: "Rwose dutabare amazi atararenga inkombe, dutabare amazi atararenga inkombe." Wowe rero uri kumva iki kiganiro, banza urebe ko wakanze subscribe, banza urebe ko wakanze subscribe kuri Leo Sport TV. Nusanga utarakanda subscribe, nawe ukandeho, igihe ni iki. Wowe wabikoze rero, urumuri w'agaciro gakomeye, reka ngushimire, warakoze cyane, warakoze cyane cyane rwose. Yes, reka duhite dusya tutanditse, dukomeze cyane, twihute, ni iminota mikeya, wowe ntiza iminota mike, ubundi duhite tubigendanamo neza cyane, tubigendanemo neza cyane. Yes, murabizi ko Rayon Sport iri ku isoko ry'igura n'igurisha, yaguze abakinnyi benshi, ariko nyuma yo gukina umukino n'ikipe y'abatarengeje imyaka 20, hari abakinnyi Rayon Sport yatangiye kuvuga ati: "Ibi ni ibibazo." Hari abakinnyi yatangiye kuvuga ati: "Ibi ni ibibazo." Hari umukinnyi bita Matumuna Dylan Reynar, yarebye imikinire ye aravuga ati: "Se uyu mukinnyi niwe mukinnyi uzafata défense yanjye akayiheka?" Ati: "Ibintu birakomeye mwuka byaramo, ibintu birakomeye." Yarebye undi bita Charles Chaparu, aravuga ati: "Uyu mukinnyi azaba ari kumwe na Matumuna hano inyuma." Ati: "Ibi ntabwo byavamo." Rayon Sport bari kubona ko ngo bakozwe mu mufuka, karabaye rero. Aka kanya nta n'umwitozo uraba, Rayon Sport batangiye kubona ko bakozwe mu mufuka. Byaba ari ibintu bibabaje cyane, byaba ari ibintu bibabaje cyane. Ese Matumuna Wakonda ajya kuza twabivuzeho, turavuga uyu niwe mudefanseri Rayon Sport ibonye ikwiriye kugura. Abandi batangira kogeza, batangira kuvuga ngo ye ngo ni igisuka, ni igiki. Ariko tujye tuvugisha ukuri, ntago Matumuna Wakonda ariwe mudefanseri wari ukwiriye kuza gusimbura Youssou Diagne, tujye tuvugisha ukuri. Ariko nyine hari ukuntu babikwiririza bati: "Yego yego." Matumuna Wakonda rwose ngo bakakanya ewana Dylan Reynar kure akavuga ati: "Mana yanjye." Aba nibo bakinnyi, uyu niwe mukinnyi waguzwe. Matumuna Wakonda yavuze ati: "Ibi ntibivamo." Hari undi rero bita Charles Chaparua, ni Chaparua, ni ya nibuka Charles gutyo. Uyu mukinnyi nawe ngo yamurebye aravuga ati: "Sha, nabonye benshi, ariko uyu nawe nta kintu kibereyemo, ni ugusunika." Ataba ni ba bakinnyi byibura bafite umutoza muzima batangira kujya kuri forme muri phase retour, kandi abo bakinnyi ni abadefanseri. Ntabwo biba byoroshye gufata abakinnyi babiri bo mu mutima wa défense, warangiza akaba ari abakinnyi batameze neza, none hari n'abashya aribwo bagihura. Mwuka byaramwe yavuze ati: "Ibi ntibivamo." Ni mw'ubwo buryo yahise yirukanka cyane, yirukanka cyane, aravuga ati: "Mundebere umuzamu bita Kwizera Olivier Gishweka." Ese ibi byose ko urimo kuba nka mfite défense imeze gutya, nkaba ntizeye ko abakinnyi bashobora no kwemera kugenda, kuko Rayon Sports yatangiye kubaganiza gutandukana. Sinzi, ishobora kubabwira iti: "Turabaha kimwe cya kabiri cy'ayo mwari mwasinyiye." Sinzi uko mbese iba yabibaze, sinzi uko bazabibara, ariko bashobora no kwanga. Aravuga ati: "Ko mfite abadefanseri nabo tukaba tutarabishyura, ndamutse ngize ibyago n'umuzamu Kwizera Olivier Gishweka ntafatire izamu, umuzamu noneho namukura he? Namukura he?" Mwibuke ko igihe kiri kubafata, mubyibuke. Rayon Sports iragira gutya ikine Rayon Day tariki 18. Ndahamya ko ubu ngubu rwose ni icyumweru kimwe kibura n'iminsi, ni icyumweru kimwe kibura n'iminsi. Iyo Rayon Sports nikubitwa, abakinnyi turaba tubabona, riratangira kuyinyuramo. Aravuga ati: "Rero mugende mumbwire Kwizera Olivier Gishweka." Sindamenya amakuru yavuyemo, ariko mw'iri joro yamugeza amubaza umwanzuro wa nyuma bitewe na défense abonye afite. Avuze ati: "Iyi défense, simbabeshye, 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 ntabwo iyi défense rwose yazagira ikimarira ya Charles Chaparwa na Matumona Wakonda." Simbabeshye, ibintu birakomeye cyane. Ni mw'ubwo buryo rero yahise ajya kureba Kwizera Olivier mu izamu, byibura ngo hazabe yarimo izamu rizima, ko yavuze ati: "Uyu muzamu we naramurebye, ni umuzamu muzima pe, yaza." Ni n'ubwo buryo bahise bagera kuri Youssou Diagne no bita Emery Bayisenge, défense yari hamwe umwaka ushize. My friend, tujye tuvugisha ukuri. Urajya kugura abakinnyi usize Youssou Diagne. Youssou Diagne yitwaye nabi gute muri saison yashize, ku buryo wakwifata ukavuga ngo ngiye kureba idiri défense? Yenda Emery reka tureke, yagize imvune n'ibihe bimeze bite, ariko se ni iki cyatuma udahera kuri Youssou Diagne? Ni iki iyo urimo kubaka ibintu birambye nk'uko ubivuga, haba hari abantu bagomba kuyobora ibyo bintu? Youssou Diagne yashobora kuyobora ibi bintu Rayon Sports iri kubaka izana abantu. Mwarabibonye ko nka APR, Kerema yaragiye na Claude, ewana Yunusu bamuryamyeho, Kagege bamuryamyeho, kuko baravuga ngo guhindura défense yose, abakinnyi bose waba waguze nta kintu na kimwe bakumarira. Rayon Sports yo gufata ugahindura défense, noneho ukagira n'ibyago ukazana abakinnyi badashoboye, uri kwibonera bari gukina na under 20, my friend, none ejo bundi uzabageza imbere ya Simba, bageze imbere ya Al Hilal, imbere ya Al Merreikh, imbere ya APR, zizakubaga nta kinya. Ni mw'ubwo buryo rero bahise bajya kureba uwitwa nde? Youssou Diagne, Abayisenge Emery, bavuga bati: "Aba bahungu mubaganirize." Ariko za ndani mfite ni uko nk'umukinnyi Bayisenge Emery bari kumuhamagara akanabihorera. Kanabihorera, ari kubabwira ati: "Njyewe rwose ame mbihoreye." Buriya Bayisenge Emery yigendeye ku neza. Rayon Sports ibamuwamo amafaranga ageze kuri miliyoni 9, niba atari 8, na arigendera. Bamujugunye mu bisheke, ntibigeze bamuganiriza, baramwihoreye. Nyamara batangiye kubona noneho ko akenewe. Naramuka agarutse rero, nawe araza kugaruka. Eba ibya mirenge ku ntebe nibyo ari buze yaka. Rayon Sports igiye gutangira buy panic. Rayon Sports igiye gutangira buy panic. Youssou Diagne, Rayon Sports iramugarura, arabaca yuzuye. Simbabeshya, arabaca yuzuye pe, arabaca yuzuye. Kandi nta bakinnyi bameze gutya, ba Matumona Wakonda na ba Charles, ntabwo mpamya ko aba bakinnyi bari bwemere kugenda. Aha bakinnyi usura ni abakinnyi bafite gahunda yo kuvuga ngo tuzamure tara yacu, nabo ko bamaze kwemera urwego rwabo. Biraza kurangira ari abakinnyi bigumiye muri Murera, igumye ijya ibikubitira umushahara. Igumye ijya ibikubitira umushahara rwose. Rayon Sports, Rayon Sports, Murera, Murera, Murera. Ubu rero Rayon Sports iri gushaka rutahizamu singaye n'abantu. Hari abantu batangiye kuvuga bati: "Ntibabe baretse kwirukana, dukine Rayon Day, dukine na CECAFA." Ati kuko ko bavugaga bati: "CECAFA iraza kutwereka Rayon Sports uko yaguze." Ati CECAFA ishobora gushungura Murera. Ewana, muri 12 yazanye, muri 12 kaza gusanga ifitemo nka batanu bazima bonyine, ko Rayon Sports yaguze abakinnyi benshi pe, yaguze abakinnyi benshi. 12 ni abakinnyi benshi. Avuga ati rero babe baretse iyi CECAFA izishungure Rayon Sports, ntabwo twayiherukagamo, tugiye kuyijyamo. Amakipe akomeye arimo, buriya harimo Simba, hakaba harimo Al Hilal, hakabamo Al Merreikh, zazanye abakinnyi bazo ba nyabo. N'indi imwe itegerejwe, hari igihe yaba yanga cyangwa se ikaba imwe mu z'abatumirwa. Baravuga bati: "Rayon Sports tuzayibona icyo gihe." Babe baretse rero kwirukana Murera. Rero ubu ngubu umwitozo ni hasi hejuru, bagiye gushaka rutahizamu, baganirize Kwizera Olivier. Bitarenze uyu munsi turaza kumenya bya nyabyo ngo umuzamu wa Rayon Sports ninde? Ninde? Ni Kwizera Olivier? Ni uwundi mushya? Biraza kugenda bite? Ese Rayon Sports iratandukana na Charles Chaparuwa, iratandukana na Motomuna Wakonda, cyangwa se irabarekeramo? Ese Youssou Diagne aragaruka muri Rayon? Bayisenge Emery aragaruka muri Rayon? Ibyo byose nibyo dutegereje. Izo ni impinduka, ni igitutu Rayon Sports itangiye kujyaho, nyamara aribwo igitangira umwitozo. Ikinnye umukino na Under 20. Bareyo, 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 muramenye Rayon Sports, uramenye, uramenye udakina Rayon Day bikaba bibi cyane. Rayon Day iri kuri 18, ku itariki 24, ni n'enye, ni n'eshanu, hakaba hari CECAFA. My friend, ni igihe cy'iminsi ingahe? Ni igihe cy'icyumweru kimwe kirimo hagati aho. Rayon Day mugomba gutsinda byange bikunde. Nyamara ikipe mugiye gukina nayo izaza muri CECAFA, niyo mpamvu igomba gushyiramo imbaraga zose ku buryo mutazayitsinda uko mwiboneye. Nyamara ubu ngubu harabura icyumweru n'iminsi mike cyane, icyumweru n'iminsi 4 gutyo, kugira ngo mube mwakina Rayon Day. Mugerageze mugure abakinnyi mw'iyi minsi 4. Njyewe ku bwanjye, iyo minsi 4 irengaho, Rayon Sports yakabaye isoza icyitwa transfer, noneho iminsi 7 ihari ikaba imyitozo ya nyayo ya Rayon Sports cyumweru. Niko kuntu ngenda ko ndabyumva. Iyi minsi 4 byibura kugeza ku munsi wo kuwa gatanu. Rayon Sport ikaba icyitwa transfer cyarangiye. Noneho icyumweru kiri imbere Rayon Sport ikagikoramo umwitozo wa nyawo, abakinnyi bose bari kumwe, yarangiza ikajya gukina match. Noneho tukareba urwego. Abakunzi ba Murera rero, reka dukomeze turebe ukuntu aba bakinnyi bazitwara kuri match ya Rayon Day no muri CECAFA, nibwo tuzamenya urwego dushyiraho ekipe ya Rayon Sport. Mukomeze kugubwa neza rero, mukomeze kugira ibihe byiza. Iyi ni Leo Sport TV, channel yanyu. Turabakunda cyane. Bye bye, ciao ciao, mukomeze kugira ibihe byiza cyane.